Muraho neza abakunzi b'inyurabwenge nyarwanda. Uyu munsi tugiye kubagezaho umugani w'impyisi n'ihene. Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma, biragwengera, bitungwa bibura icyo birya. Ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya. Ibwira izindi hene zose iti: Nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura. Amapfa nashira tuzagaruka. Ihene zose ziti: Nuko ejo tuzagenda. Ruhaya iti: Nyabuna munakomeza umugambi ejo muzizindure. Buracya ihene zose zirakorana, ziragenda. Ishyamba zirarimena, bigejeje ni munsi imvura iragwa. Ihene zijya gushaka aho zugama. Zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo. Ariko ihene ntizabimenya. Ruhaya zijya imbere, impyisi zibonye iti: Murakaza neza mboga zizanye. Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza iti: Ese urarya uduki? Ruhaya iti: Ndarya utw'umucenge. Impyisi iti: Mpa nanjye numve. Ruhaya iti: Henga nkutumirize bakuzanire. Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti: Bana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma. Ndashaka ko mujya guca umuti wa merezayo. Ziragenda zirahera. Haca umwanya munini, Ruhaya ibwira impyisi iti: Urabizi, natumye abana b'ibizeze. Henga nohereze izindi zijye kukuzanira utw'umucenge. Ikurebera ihene z'amariza irazibwira iti: Nimugende mujye kunzanira umuti wa merezayo. Ziragenda nazo zihera iyo. Impyisi irategereza, ihebye ibwira Ruhaya iti: Ohereza izindi, za zindi zatinze. Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti: Henga nohereze izari zisigaye ndore. Ubanza zagiye mbere imvura yazishe. Ibwira ihene z'amajigija iti: Nimuze batume yesha. Ihene ziza zose irazibwira iti: Nimugende namwe munshire umuti wa merezayo. Ziragenda zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti: Yewe ngiye kurora aho imvura igeze maze nzihamagare zize zatinze. Impyisi iti: Genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza. Ruhaya iragenda, igenda yihamagaza ubusa, ibura icyayitaba. Yigira hirya irahamagara, irakomeza iragenda. Aho bigeze irashibura iriruka. Impyisi biyanga mu nda ihubuka mu isenga. Ibona Ruhaya irashubera hakurya. Impyisi ishyira nzira amaguru yabangira ingata. Ruhaya iza gukebuka inyuma, uko yakabikenze ibona wa rupyisi irabutabuta mu nyuma zayo, ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti: Ntunsiguranjwa. Biriruka bimara imisozi iti: Genda shahu umenze ubwenge, ubwo ntuzongera kumpenda ubundi. Haba ku manywa nkurye, haba mu gitondo nkurye, turi kumwe nkurye. Ruhaya nayo iti: Cyaza amenyo ngo uzarya Ruhaya. Impyisi irataha, igenda ifite umujinya, irakariye Ruhaya. Uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki ku kandi. Itinda mu isenga ryayo igeze aho ati: Ngiye kureba Ruhaya. Iza mu gitondo cya kare, igera ku ngo z'abantu igihe agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega, iravuga iti: Sinjye wagushyikira, mbega noneho Ruhaya ko nkwifatiye urankizwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute? Ruhaya iti: Uramaze, undye uko ushaka nta mbabazi ngusaba. Impyisi iti: Ongera umpende ubwenge nka mbere shahu we. Ruhaya iti: Sha noneho wanshyikiriye, sinjya kureba ngo mbeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabizi. Ariko rero wanyica wagira, ureke tubanze twivuge, niko abashaka kwicana bose babigenza. Impyisi iti: Ibyo nabyo ngaho ivuge nurangiza nkwice. Ruhaya iti: Nimara kwivuga wowe ntiwivuga se? Impyisi iti: Wakwivuga wowe ugiye gupfa, ariko njyewe ugiye kukwica sinakwivuga. Maze Ruhaya irivuga. Impyisi iti: Reka nanjye nivuge rero. Abahinzi barumva baza biruka, basanga itararangiza no kwivuga. Bayita hagati bayivuza amahiri n'imihoro. Impyisi ipfa ityo. Sinjye wahera hahera umugani. Dukomeje n'undi mugani. Kera urukwavu rwatumiye inzovu rutereka inzoga biranywa, maze bigejeje hagati bakamibwira inzovu iti: Haguruka tujye gusimbuka urukiramende. Biragenda bigera aho urukiramende rwari rushinze. Bakame irarusimbuka, inzovu irarusimbuka irarunera. Bakame ibwira inzovu iti: Uzi impamvu? Ni ayo mabuno yawe. None inama nakugira, zana nyakebe maze urebe ko utarusimbuka. Inzovu iremera. Bakame imaze kuyakeba isezerera inzovu irataha. Haciye iminsi 2 inzovu itangira kuribwa iraceceka. Hashize ibyumweru 2 inzovu imererwa nabi cyane. Nuko ituma impyisi kuri Bakame iti: Genda umbwire Bakame uti amabuno ya nzovu yaboze kandi yanze no kumera. Impyisi iragenda igeze kwa Bakame iti: Umwami arantumye ngo amabunobuno ye yanze gushibuka, none yazane, kandi niba wanze ndagukandagira. Agakwavu kati: Wa mugabo we, ba woroheje, ushira imumu kandi ndafungura. Bakame izana inyama yo ku mabunobuno ya nzovu. Impyisi irarya, irangije kurya ibaza Bakame iti: Uhahira he wa kagabo we? Bakame iti: Uretse ndajya kuhakwereka, ngwino. Bigeze ku manga, Bakame ibwira impyisi iti: Jya munsi ya kiriya gihuru, niwumva ikivuga ngo paka paka utega inkoro. Impyisi iremera. Ubwa mbere Bakame ihirika akabuye gatoya, impyisi iritaza. Ubwa kabiri Bakame yohereza ikibuye kinini, impyisi igiye gufata kiyimena inkoro, ifumbira umunaba. Bakame iraza irikorera ijya kubaga. Bukeye inzovu iranga iraremba, yohereza injangwe. Bakame yicura inkumbi. Inzovu yongera kohereza y'imbwa, iyicaka impyisi n'injangwe. Noneho inzovu yohereza ingwe. Ingwe igezeyo irivuga iti: Zana amabunobuno ya nzovu, kandi niba wanze ndagutunga kurwara. Bakame iti: Mbe wa mugabo we, ko ari ugupfa nkaba ndi bupfe, waretse nkabanza nkafungura nawe nkagufungurira tukabona tukagenda. Bakame izana akaguru k'imbwa, maze ingwe itamiyeho itangira kwirigata mu bwanwa iti: Mbe wa kagabo we, wandangiye aho uhahira nanjye nkajyayo. Bakame iti: Banza urye. Ingwe irangije kurya biragenda, nuko Bakame irayibwira iti: Maze ujye munsi ya kiriya gihuru, nanjye ndajya haruguru, niwumva icyiza kivuga du uhigame, ariko niwumva icyiza kivuga pakapaka utege inkoro. Ingwe iremera biragenda. Bakame iragenda ihirika akabuye gatoya, ingwe iritaza. Ubwa kabiri ihirika ikibuye kinini, ingwe iritegereza isanga ari ikibuye, irakizibukira irihwereza. Bakame ihageze iti: Ngo yariye amabunobuno ya nzovu, irya ya rupyisi, irya ya rujangwe, irya n'iya rubwa, none ngo ya rugwe niyo yayinanira. Ibanga ingata irikorera. Igeze imbere ingwe ishinga inzara mu mutwe. Bakame iti: Ariko uyu mutwaro umeze ute? Iratura iraruhuka, irongera irikorera. Ingwe igeze imbere irongera ishinga inzara. Bakame iratura isubira mu ngata, irongera ishyira ku mutwe. Yigiye imbere ingwe ishinga inzara nanone. Bakame imenya ko ingwe ari nzima. Bakame iragenda itararenga umutaru ihura n'indi Bakame irayibwira iti: Indanyakira mwana wa mama. Indi irayakira. Ikigeza ku mutwe ingwe ikubita urwara. Bakame yikoreye ibwira nyir'umuzigo iti: Uru ruboho rwawe ni bwoko ki ko numva rufite amahwa? Irongera iti: Enda subirana ibyawe. Bakame bene umuzigo irayisubiza iti: Nta mugabo usubira ku cyo yatanze, ijyanire wirire. Imaze kuvuga ityo irigurukira iti: Nyamunsi ntiyapfuye no kwisinziriza. Nuko yiruka ubutarora inyuma. Aho bigereye aho ingwe irasimbuka yitera hasi, ibwira Bakame bari bayikoreye iti: Gashahurwe, gashahurwe, ntubona ko mwene wanyu aguhenze ubwenge? Nuko ikubita urwara irayica irayirya. Irangije iribwira iti: Ya mbwa yansize turayishyira tubonane. Nuko iriruka isubira kwa Bakame yatumweho na nzovu. Ihageze irahamagara iti: Yemwe abo kwa Bakame. Ibuze uyisubiza iti: Ntikarahagera ka kavuna muheto. Nuko ingwe yinjira kwa Bakame iricara iti: Karashyira kaze tubonane. Nuko Bakame iratinda irataha. Igeze imbere y'inzu yayo yumva ifite ubwoba irahamagara iti: Nzu yanjye, nzu yanjye. Imaze akanya yungamo iti: Iyi nzu yanjye ko najyaga nyihamagara ikanyitaba, ubu noneho yabaye ite? Yongeye guhamagara ubwa gatatu ingwe irayitaba. Bakame yumvise iti: Kaguha busa, inzu wumvise yitaba ryari? Nguko uko Bakame yarushije amayeri yose izo nyamaswa. Yariye inzovu n'inturo n'intare, kandi yikura mu nzara z'ingwe ku mayeri. Si njye wahera, hahera inzovu yemeye kubagwa ngo irashaka kumenya gusimbuka urukiramende. Murakoze, tubararikiye gukomeza gukurikira imigani ndetse n'inkuru biri kuri uru rubuga. Bye.